Ngo ndagifite, nagiteretse imbere yanjye. Umudamu wawe narambikeho ibiganza, mwana wa. Yego, arambike, arambikaho ibiganza. Hari amazi kuri ekara, amazi kuri ekara. Tuvugane nawe, mwana wa. Yego, muvugane. Yego, ndakumva. Mwana wacu, mwana wacu, uraho neza, uraho neza, mwana wacu? Turakomeye cyane. Iya papa, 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 mugiye kwakira umutungo, ntimukazapfusha ubusa, mwana wanjye. Yego. Yego, mwana wacu. Noneho subiza uwo mugabo wawe. Yego, turakumva ababyeyi, turabumva ababyeyi. Icyo gikoresho, mwana wacu, ngaho gifungure. Yego, ngifungure. Mama, banurebe. Nimero twakubwiye urazifite, mwana wacu? Za nomero mwambwiye ndazifite, babyeyi. Yego, twakubwiye nyuma. Ikintu kirimo. Amafaranga arimo hano hantu rwose, ngira ngo abadukurikiye mu kubibona, kamerama. Yego, za nomero ndazifite kuri buri bwoko. Genda ufate imwe imwe, uyihuheho n'umudamu wawe ahuheho, nurangiza uyitereremo. Yego, babyeyi. Guhuhaho. Kameramani. Kamerama, duhereke abantu baye ibihumbi Bimbarire neza. 8500, nibyo biri mu kamerama. Yego babyeyi, nari mbirangije. Guhuhaho no gutereramo twabikoze neza. Yego, ngaho upfundikira, uvuge ngo ababyeyi, gutungana ni ukwanyu. Upfundikira kandi ugerageze umwuka ntutambuke. Hey! Babyeyi, gutungana ni ukwanyu, twishimiye kwakira umutungo. Ese nimubona ntabwo muzabaryaniramo? Yego, reka mfundikire. Mubona butunzi buhindutse, akavuga ati ngaho wanjye reka ndebe. Rwose. Oya rwose. Ibintu biteye ubwoba. Naragenze ndabona, naragenze Ahantu ndabona. hagiyemo 8500. 500 Asiye afashe isikoci, arimo arashyiraho. Aya mafaranga ashobora kuba ariho umuti. Eh? Aya mafaranga. Amafaranga wari wayakuye, mugabo? Aya mafaranga ni ngewe wayashatse. Yambwiye ko ngomba kuba nyafite, azambwira umuhango nyakoreraho umunsi wo kwakira umutungo. Buri uriya muhango amakuru. Turiya tunomero yavugaga se ngo yaguhaye? Inomero. Mwana wacu, mwana wacu, gira vuba vuba, mwana wacu, twakire. Yego babyeyi, yego babyeyi, ndimo ndafunga neza. Hari siko ngize ngo ni njyewe ukize. Eh? Turebe ibi bintu. Abadukurikiye mwese, amazi akoreye ekara. Aha, kamerama ari gufunga, kugira ngo abantu babonye ko Nari ngiye gukora ko sinakora. Aha hantu ni amafaranga yashobora kukica umuti wa muntu. Duhereze umunyamakuru tube tuganira, duhereze umunyamakuru tube tuganira. Yego. Mwoga, ibi ngibi byose ntabwo ndimo ndabyemera, kereka mbyiboneye. Yego, bana bacu, bana bacu, bana bacu, muratwumva neza? Ndakumva. Warangije, warangije? Arimo arabikora. None se muga, izi mbaraga muzikura he koko? Twumva neza. Izi mbaraga muzikura he? Bana wacu, turi abakurambere, twashaje kera, turi abakurambere, twashaje kera, urumva neza? Eh, wowe uri umukurambere, ntago ari ba bandi muba mwarasigiye ibyanyu? Yego, umwana wacu aba yaje ku gicumbi kududasatira, twebwe turi abakurambere, mwana wacu. Uyu mugabo n'umudamu we, natwe twese duhanze amaso kuri ekara, dufite n'ubwoba. Muga, Ariko yasoje, yasoje. Nasoje gupfundikira ababyeyi, nafunze neza, namiramije, ntaho umwuka uhita. Terura igikoresho, icyo gikoresho gikorera umudamu wawe kandi yicaye, kubwira amagambo uvuga. Icara Igikoresho. hasi. Umudamu agiye Yicaye. Kamerama, yigira imbere. Hey, akimukorera. Urabona ko yicaye. Gira vuba mugabo, twire sarakibasha. Aha. Ehe. Ari na bi. Yego babyeyi, twabirangije, namukoreye. Ndakubwiye, ajya yasubiramo. Amagambo uravuga njye nyasubiramo. Ababyeyi, twakiye umutungo. Ababyeyi, twakiye umutungo. Tuzakoresha uyu mutungo neza. Tuzakoresha uyu mutungo neza. Ntabwo tuzawupfusha ubusa, tuzafasha imfubyi n'abapfakazi. Ntabwo tuzawupfusha ubusa, tuzafasha imfubyi n'abapfakazi. Abatishoboye n'abakene. Abatishoboye n'abakene. Kandi tuzubahiriza kujya gusenga. Kandi tuzubahiriza kujya dusenga. Mu itorero cyangwa mu idini dusengeramo, tuzakomeza umuhango wo gusenga. Mu itorero cyangwa idini dusengeramo, tuzakomeza umuhango wo gusenga. Naho uteka hasi, mwana wacu, tukuzamurira umutungo wawe, ntimukazawupfushe. Ari Turebe ukuntu ibi bintu bimeze. Bageze nk'abanyamakuru se, bamwe bajya basarara cyangwa nk'abandi babigize umwuga. Yego babyeyi. Bageza se? Yego, mwana wacu, mwana wacu, mwana wacu, turi kuzamura umutungo wawe, uri kuzamuka. Ibi bintu Yego. wagacuma. Yego babyeyi. Wowe n'umudamu nimurambikeho ibiganza byanyu. Yeee. Mufashe, yego. Murambitseho ibiganza, abana banyu? Twarambitseho ibiganza, babyeyi. Yego, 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 yego. Noneho rero mugiye gufungura. Yego babyeyi. Kubera yuko mwahamagaye abandi bantu, mwana wacu. Yego. Nimumara gufungura, umutungo tumaze kuwohereza. Yego. Urakuraho inote imwe imwe, inimero imwe imwe. Yego babyeyi. Uzisiga ku meza, undi mutungo ugende uwushyire ku gitereko, mwana wacu. Yego. Ikawufungura, akawufungura, wamaze kwakira umutungo. Kameramani agiye gufungura, reka turebe ibi bintu. Yego babyeyi, reka mfungure. Wibuke ko aha hantu Isi yose duhanze amaso. Aha, reka turebe, kameramani, gera urumuri rwose abantu barebe ibi Muganga, bintu. uburyo namwumvishije ashobora kuba akaze. Mugabo ari gufungura, amafaranga araza koko? Hehe, turayabona, ntituyabona? Twamaze kumwoherereza umutungo, twamaze kumwoherereza umutungo. Inote zuzuyemo. Fungura agace gake ugashwa. Eh! Twabonye, babyeyi. Hari ibintu hari Eh. ibintu ntabwo Yego bibaho. babyeyi. Hari ibintu ntabwo bibaho. Muganga, ukoze ibitanda. Yego, babyeyi. Ntabwo nkoraho hari we. Amuvuze impundu, babyeyi. Twumve. Hari we, ibi bintu ntabwo Yego bibaho. babyeyi, murakoze, turabashimiye babyeyi. Murakoze cyane, Kameramani, murakoze abantu cyane. badukurikiye muhange amaso Yego, kuri ndakumva kamera. babyeyi. Ehe, n'ubukene. Yego babyeyi. Imwe imwe, buri noti. Aha. Ntunyuranye, buri noti y'1000 ya se baretse gupfundura dufate. Se gufu. Muga. Yego babyeyi. Numiwe, Nabirangije. numiwe. Inoti imwe imwe kuri buri bwoko. Yego babyeyi, mfunge tujya. Abafunge. Yego babyeyi. Barazishyira aha ngaha, kameramani, dore ngaya. Hari mbona titiro kirimo nafata. Nanjye ndi gushyirwa ngo gufata amafaranga rwose aha hantu. Muganga, wafataho imwe se nanjye? Yego. Abanyamakuru uko twumva twafata natwe kamwe kamwe, twafataho kamwe kamwe, ko natwe turi ba saa kintu. Koramo Uretse uduhereze ugashwa. Akoramo aduhereze, ndashaka inote y'umutuku ariko. Nkuremo kamwe nkabahereze. Kamwe konyine mu miliyoni nka 5 wa mugabo, nka 5 wo yambaye. Mudatuma ibintu byanjye bipfa, mudatuma ibintu byanjye bipfa, mwa bagabo. Hako nawe uzi ko wagira ngo nakoze mu mutwe, wari gufata 5 nibyo. Mudatuma ibintu byanjye bipfa, mwa bagabo. Umuntu ugashwa. Mudatuma ibintu byanjye bipfa. Kameramani, reba rwose. Babyeyi, turanezerewe cyane, turabishimiye babyeyi. Uretse mubaze. Tujyane umutungo ku gitereko Ujyane, nsigare cyacu. mubaza. Babyeyi, ngo bafite icyo bashaka kukubaza. Muganga, ukoze ibitangaza, abantu badukurikiye barabibonye, ariko nanone reka nkwibarize: abadafite amafaranga ndabona kuyabaha, ese abarwayi barabuze abantu babavura bari mu bihugu bigiye bitandukanye, ubigenza utujyane bore Cyane yaba? amafaranga yawe ugashwa. Terura tujyane umutungo wacu. Ndagira ngo no kuvura uravura, tureke n'ibyo gutanga n'abari kure bicara hano. Reka twicare hano. Twicare hano, bwira twicaye tuguteze yombi. Hatari abantu. Nsobanurira, hari abari kutura bari mu mahanga ya kure n'abari i Kigali mu Rwanda. Ndakumva cyane. Uravuga uri umupfu ngo imyaka magana angahe, ngo imyuka magana angahe? Ni imyaka, ni imyuka. Abantu barwaye se urabavura, muga? Usibye gutanga amafaranga. Usibye gutanga amafaranga, abantu barwaye urabavura? Yego, tugiye kubaha muganga abasobanurire, araza ku gicumbi. Aha, baduhe muganga twumve. Baduhaye undi Ugashwa we. muganga. Aro, muri kutubaza ngo iki? Mwiriwe. Mwiriwe muga. Muraho neza. Tubonye ibitangaza bibereye hano. Yego. Ese n'abarwayi bari kure n'abari inaha mu Rwanda n'abari muri Kongo n'abari hose hose hagiye hatandukanye, nabo murabavura cyangwa mwitangira amafaranga gusa? Mwabyumvishe kandi mwabyiboneye ko imbaraga zikora ibyo ngibyo atari izanjye mu by'ukuri. Izo ni imbaraga z'abakurambere. Kwakira umutungo bikomoka kuko wari ufite inyatsi ukavugwa inyatsi igakira inyatsi ikize. Aho waba uri hose uvura, atari ngombwa yuko niriwe nteganza. Kubera iyo umuntu ari mu mahanga ari pase ibyangombwa ushobora no kurwara kubera kubura ubugenda. Icyo nkora nkohereza ifoto yawe nkakuvura nta kibazo, atari ngombwa ngo ndaje. So ntabwo rero ari ugutanga umutungo gusa, n'ubuzima turabutanga, turavura, tuvura indwara zananiranye, amarozi, amashitani, abagore batabyara, inyatsi yo mwabyiboneye, uko tuyibura n'uko bigenda ku bavuwe inyatsi. Impamvu tuvura inyatsi rero umuntu tukamuha n'umutungo, ntabwo wabyara umwana ngo ureke kumugaburira. Uvuwe inyatsi aba abaye mushya, niyo mpamvu niba inyatsi ikize ikimubwira ko yakize ari amafaranga tumuha yo gukoresha, yajya abakurambere yo gukoresha kugira yivane mu buzima yari arimo bwa gikene. Niyo mpamvu umuntu iyo mwumva avuga ngo arafite inyatsi barayivura igakira, aba yahawe umutungo wo gukoresha. None se muga, hari n'abaribwa imitungo yabo, umuntu akakunyaga isambu, akakunyaga amazu, akagira ibiki, ibyo ngibyo abantu bakakwambura, wajya no kurega bigapfa ubusa. Ibi byo mubikora iki? Dutanga imiti ikemura ibyo byose, imanza zananiranye mu nkiko, imanza zananiranye mu nkiko ziri aha ngaha hanze, ugasanga urubanza rwarananiranye nirwo rusubikwa buri gihe, iyo miti turayitanga. Umuntu iyo bakwibye ukabona nimero yanjye ukampamagara, kuko nkasanga bakwibye atari ukubeshya, ibyawe biragaruka. Yemwe niyo byibwe kera ku buryo wabyibye yanapfuye uramumenya. Nabyo se yemwe niyo ari ibiribwa bikaba byarariwe, uwabyibye akaba akiriho arabizana. Gute se? Twishyuriza n'abambuwe. None se ngewe ndashaka uretse gatoya umva yengeye kuguha inomero aba boss bamwe na bamwe bagenda baduhemukira, none uze tubikaragamo umuti, noneho nanjye nzagira imitungo nanjye igitandukanye. Gisha aba bantu twumva ibyabo, ubwo ese turaguhamagara. Aya mafaranga ubu ntabwo bakongera kuyabura, ntabwo bemerewe kongera kuyabura kimwe, kuko nayo ngayo abasaza bategetse ko bavanaho bagakoresha. Ibyo byaba ari ukugira ngo mwebwe mwaje twari twabimwiyamwe muyitegereze neza, ntabwo ari amakorano. Ngene reka bamwe amafaranga ari n'ayagiye mu cyumba, nagiye mu cyumba nayo muyo dusigaranye makeya, ubwo nanjye reka nahe baguramo akantu ko kunywa. Abo nakubwira ngo Imana ikurinde cyangwa waririnze. Abanditsemo beneri banki kujya gusenga, akajya asenga agatunganya imirimo y'Imana ntakigumure. Reka tubabaze, reka tureke muga, reka tureke tubyishe aba bantu gatoya. Kuki yavuze ijambo ngo mujya mwibuka gusenga, mufashe imfubyi n'abapfakazi n'abababaye? Abona ari uguterekera. Iki kintu aterekera gute? Uzi umuntu yuko umuntu ubabaye, imfubyi n'abapfakazi, hano hanze hari abantu bababaye. Abantu bajya kwa Gitwaza, Gitwaza akabemera. Gusenga ni kubasobanurira. Ntabwo duterekera, kuvura ntabwo ari ukuroga. Kuvura ntabwo ari ukuroga, ntabwo turi abarozi. Iyo dukemura ikibazo cyananiranye ntabwo tuba turoze, tuba tuvuye. Gusenga mvuga ni ukujya mu rusengero basengeramo, bagakora imirimo y'itorero, bagafasha imfubyi, abapfakazi, abakene n'abatishoboye. Bo bagiye mu gaturika ntabwo babamerera nabi? Nta kibazo, bagomba kujya hariho hose bagasenga. Ya myuka yo mu ijuru yo mu barokore. Icyo ngira ngo basobanurire abana mu mwijima muri mwumbaza. Hanze aha ngaha abantu badafite ubushobozi cyangwa batari mu buyobe, barabafata bakababwira ngo amafaranga ni amagi ya shitani. Umupadiri umara kuvuga ibyo ngibyo, iyo amaze kubivuga ntatanga igiturisho bagashyiramo amafaranga. Abagirwa kwa shitani noneho aravuga ngo amafaranga ni amagi ya shitani, yarangiza agatega igiseke bashyiramo amagi, bashyiramo amafaranga. Shyiramo amafaranga mugabo, shyiramo amafaranga. Urakoze. Urakoze, reka tuvugishe aba bantu mugabo, urakoze. Ubwo nimero yawe. Reka nkubwire rero. Njye mbonye ibintu na n'ubu kubyakira byanze. Hari ikibazo nakubajije kare, hari igihe abantu babona ubutunzi ahanga ni nk'Imana ibikweretse. Ubu ngubu ntabwo gahunda z'urugo zigiye guhinduka, zigiye guhinduka cyane, kuko tugiye guhindura imibereho, tugiye kubaho neza, kuko ibyo twifuje tubibonye, nta mpamvu n'imwe yatuma tudahinduka. Imibanire yo mu bukene mwe mubayemo, mwakundanaga, buri kimwe cyose cyagera neza, ayo mafaranga ntabwo agiye kubashwanisha? Oya rwose pe, ahubwo nibwo tugiye kubana akaramata. Noneho aya mafaranga uhawe n'umuntu utazi kandi ari muganga, ufite icyizere ko muzakoresha ibintu bikagenda neza? Tuzagaruka turaza kureba uko byagenze. Urabona ahantu twabasanze rwose, do kameramani turebe ko hari ahubatse harimo parafo, hari hejuru inzu ndabona byaracikanye, nta n'amashanyarazi mbona arimo, kuko ndimo ndabona nta mamporo. Mugabo yego turabumva, uriyumva ute? Ubu ngubu rwose mfite ibyishimo n'umunezero mu mutima wanjye, ni ibintu bidasanzwe. Nanjye nabahamagaye mu buryo bwo kugira ngo mbese muzaba abatangabuhamya kuri iki gikorwa kigiye kumbaho. Nanjye ubwanjye ntabwo numvaga yuko bishobora gushoboka, ariko ubu ndanezerewe cyane. Ubu ngiye guhindura ubuzima cyane ko n'inyatsi yamvuyeho. Abana muganga yongeye guhamagara, reka twumve. Muganga urahamagara muganga, ndabona ari yaremero ye. Niwe uhamagaye? Niwe wari uhamagaye, reka mubaze niba hari ikindi ngomba gukora. Mubaze twisoreze twitahire. Muri after party. Muri after party. Ayanjye ko nayafashe. None se ko baguha ibintu ngo tubigane twese tubi? Have. Nawe baguha yawe. Rama. Nta kibazo. Yego muga. Icyo ngira ngo musobanurire. Murabona ko hari abantu benshi bazi ko umuntu abona amafaranga uko yakoze ubuyede, nabyo biva mu ndwara y'inyatsi. Umuntu agakora akavunika nabona amafaranga. Akorera agatebo. Babona amafaranga, ibyo nabyo biva mu rwego rw'inyatsi. Abantu bakagenda bakababwira ngo amafaranga ngo ni amabyi ya shitani, ngo amafaranga ngo ni ay'ikuzimu. Ni abagabo mwe ndumva muri abagabo. Mu myaka mumaze kwikara mwigeze mwumva bavuga ngo uyu munsi mu karere kanaka mu gihugu iki n'iki aha n'aha twafashe umuntu ufite amafaranga y'ikuzimu turayatwika, ko twumva ko ikimogi bazitwika, amakorano bayatwika, yemwe ibiyobyabwenge babimena, mwari mwumva bo bafashe amafaranga y'ikuzimu ngo bayatwike? Hari uwo mwari mwumva bayafatanwe? Oya naho. Ibyo rero ni ubuyobe, iyo ni impano y'abakurambere. Iyo ufite inyatsi ukagirirwa amahirwe yo kwivuzwa, uravurwa, wamara kuvurwa ugahabwa umutungo, ukagenda ugakora umutungo ugatunganirwa, kuko ntabwo wabyara umwana utaramushakira ingobyi yo kumuhekamo. Muga twabyumvishe, reka dusoze tubone igihe dusubira ahantu tuzabaga gusura hano turimo amafaranga yawe barayakoresheje neza, amafaranga mwabemereye mwabahaye kuko nubwo ari mu maboko yabo, kandi nanjye nayabonyeho. Mwakoze cyane rero, turayafite twayabitse. Abantu ubwo tuzagaruka kubasura turebe ubuzima babayemo, turebe nimba zino nzu zarasanwe zarakoze neza nyuma y'aha ngaha. Tubashimire, turiganira nyuma. Tubashimire mumero ku mafaranga. Imana ibarinde. Ubu abaturanyi banyu baba barabacitse bagiye ati kwa kanaka. Kwa kanaka. Tugiye kongera tubone inshuti. Sa murakoze. Namwe murakoze.